Ya Allah Allah. Aya base Disciplinaire wagasobanuye saga mwiza. Nyuma yuko tugiye gusoza La Vida Rena, reka mba nompfeshe akari mu bubiko bakise Vilo Scandal. Nta gucikwa. Abakinnye muri Los Bastardos, abakinnye muri Kadinanga Jinto n'abamanukanye, dore filime, dore akandi abategereje bagomba kuzapfubura. Aya aya hamwe na United Fruit Promotion Cooperative, reka mbahe sample bakise Vilo Scandal. Nta gucikwa, filime iri ahangaha. Filime irimo ibyamamare, abakobwa bakinnye muri Kadinanga Jinto, abakinnye muri Passion de Amor. Nta gucikwa, nakamanukanye. Ano ba Aya. ay nabibili? So mas pinap Abakinnye muri Forever My Love mwakunze cyane nabagarukanye. Los Bastardos, ese bimeze bite? Kuki kiswe Vilo Scandal? Alam nyo kasi gusto niyan. Nta kuyicikwa, iraje vuba. Iri ni ipinda ry'aba DJ. Hindi ka babastusin. Eh, Hindi aya. ka babastos. Aya aya, karaje vuba. We really got to know. Karaje vuba, ntabwo mvuga byinshi. Uzegere DJ ubundi urya isi. Ibintu ni wane, ntabwo ari wa ba.